ndamwitaba ambwira ati kinga aho ngaho, ndakinga ati kuramo gira vava, umutima urambwira ngo urapfuye. Urumva nyine igikurikiraho nta kindi. Nageze aho numva ndushye, ndambwira ngo wambabariye ko mpfuye. Kari cyo n'ubundi nashakaga, nashakaga ko byageze nijoro nikanguye mboshye, nikanguye mboshye abantu nandi kumwe nabo. Umugabo arambwira ngo uri umwana mutoya, icyatumye utaba iruhande rw'ababyeyi? Ndagira ngo ntwaze umutwaro mfite, unshyirira ababyeyi bazantwaze. Zaburi nshya. Bakunzi ba Zaburi nshya, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Turabifuriza kugubwa neza muri Kristo Yesu, kandi ubuntu n'amahoro biva ku Mana bibane namwe mwese. Ngira ngo nk'uko mubibona, turi kumwe n'umuryango mugari cyane, umuryango w'abana bagera muri batandatu, harimo umwe utari kubonekamo n'umubyeyi wabo. Reka tumusuhuze mu izina rya Yesu. Muraho neza. Muraho neza. Yesu ashima. Yesu ahimbazwe. Amakuru. Ndamahoro. Urakomeye, urashima Yesu. Ndashima Imana. Yego. Imana ishimwe cyane. Yego. Amazina witwa ndese? Nitwa Uwarugira Petronije. Petronije. Yego. Umeze neza? Umeze neza. Yego. Imana ishimwe cyane ko umeze neza. Bakunda kwita mama nde? Mama Mucyo. Mama Mucyo. Cyangwa mama Tsiri. Mama Tsiri. Yego. Tsiri ni uwe? Tsiri ni uwe nguri ku ishuri. Nguri ku ishuri. Afite imyaka ingahe se buriya? Afite 18. 18. N'imfura? Yego. Hanyuma bucura akaba uwuhe? Ni uyu. Akagira imyaka ingahe? Afite umwaka umwe n'amezi ane. Hanyuma uko byagenda kose, mwagize umugisha wo kubona urubyaro, kandi nta muntu ugipfa kubyara nta mutwara afite. Ariko sindi kumubona, bimeze bite? Ntawuhari. Amaze imyaka itanu twaratandukanye. Nyuma nyine nza guhura n'umuntu, ari ukuntu umuntu agira ibikomere akagira ngo nzabimuvura, ariko ntawe. Haje umuntu mu buzima bwanjye anyizera ibitangaza, kuko wenda ntabyo nari narigeze mbona numva azabishobora, ariko birangira ibyo numvikana aho atari ko bigenze. Hanyuma ntwise, Satani akajya nshuka ngo abantu ntibazabimenya nzayikuremo. Ariko bitewe n'ubusabane nagiranaga n'Imana, mba nabankoze icyaha gatatu, ndavuga ngo hoya, si nkwiriye kumera gutyo, kubise kose nangayungiremo umwana mbemera ndamubyara. Ngira ngo nicyo kibazo nongeye kuhita nkubaza mbere yuko dutangira, ariko noneho birumvikanye kandi buri muntu wese abashije gusobanukirwa impamvu y'uyu mwana, kandi bijya bibaho burya hari igihe rimwe na rimwe umuntu agira gutya, arangara gatoya akisanga hano Satani nyine yifuza kwawe. Hanyuma reka mbere y'uko dutangira tubanze dusenge twiragize Imana, noneho tuganire akanya gatoya, niturangiza twitahire. Yesu aguhe umugisha. Ni karibu. Mana turagushimiye, urera urakiranuka, imirimo yawe ni myiza niyo kwera, uhimbazwe. Umugambi dufiteho ni mwiza, uri Imana ikomeye, turaguhimbaje. Tugushimiye ko mu mugambi wawe ugambirira kutugirira neza, ugambirira kuturwanira iteka, uhimbazwe kubw'imbaraga zawe zikomeye. Tugushimiye abashyitsi waduhaye. Twebwe ntabwo twari tuzi ko tuzahura, twari tuzi ko bizabaho, ariko mu mugambi wawe byari biriho. Turagushimiye abashyitsi waduhaye, turakwinginze kugira ngo ubahere umugisha muri iri shuri turimo, ubahe umugisha umwanya batanze baza kutureba, ubahe umugisha igihe bamaze babitekereza, ubahe umugisha igihe bamaze basenga binginga
kugira ngo bemereye kuza kureba umuryango ungana gutya ubaho umugisha kubwo igihe bafashe babitekereza baberaho batabasha kuba mu izina rya Yesu. Akanya tugiye kumarana hano kabakanya k'umugisha kandi kabakanya uri kumwe natwe kabakanya mwuka wera abari kumwe natwe hagati muri twe mu izina rya Yesu. Ndakwinginze umutekano wo mwijuru ururuke utugote mu izina rya Yesu. Imitima yacu ifashwe n'ubuntu bwawe, imitima yacu ifashwe nawe mu izina rya Yesu. Baheze umugisha cyo duheje n'imbaraga z'ikuzimu mu izina rya Yesu. Duheje imbaraga z'abadayimoni zose mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga yose itava ku Mana turayihagaritse mu izina rya Yesu. Duhamagaye ubutatu butagatifu kugira ngo bane natwe. Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, muze muterane natwe kandi mutugirire neza mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze kudushyira imbere y'Imana rero, hanyuma ndagira ngo tuganire ku buhamya bwawe. Washatse umugabo mu bihe byari bimeze bite, byagenze gute kugira ngo ufate icyemezo cyo kubaka urugo, aho waje kugera ku kigero cyo kuba wabyarana n'umugabo abana bagera muri bangaye batanu? Wenda ndaza guhera ku buhamya ukuntu nakuze nibwo uri buze kubyumva neza. Nakuze nsanga nirera, nkura nta muntu ndibubaze icyo nkeneye, ariko no kuba nta muntu nari mfite nkibaza si uko batari bahari. Bo mama wanjye na papa bashakanye byemewe n'amategeko, n'imbere y'Imana barasezeranye, ariko batubyara turi abana benshi. Hanyuma Jenoside ibaye, ubutunzi bwose bari bafite burashira. Bumaze gushira kubera twari twaramenyereye ibintu byo kunywa amata. Hari indwara abantu bamenyereye kunywa amata bajya barwara yitwa ubworo. Hanyuma papa, hari abantu bari barahunze kera barimo bahunguka 96. Papa abwira umugabo umwe wari uhungukanye inka nyinshi cyane yitwaga Gasimba, amubwiye ati ntizi inka, abana banjye bagiye kwicwa n'ubworo, nta nka n'imwe nkisigaranye. Yaduhaye inka zigera nko kuri 50. Urumva zari ntizanyo, ntago zari zacu. Izo nka njya kuzibera umushumba. Nzibera umushumba mfite imyaka 7. Imyaka 7 nujuje imyaka 10 ndi mu rwuri. Kumwe inka zibura ubwatsi, najyaga kugishira inka mvuye nk'aha nkajya nka Kayonza cyangwa nkava nk'aha nkanarengaho Kayonza. Hano ni Rwamagana ku bantu batanu. Hano ni Rwamagana. Hanyuma nkazamara nk'amezi 2 cyangwa 3 ntazi iwacu ko hasa. Mu rwuri ni njye mukobwa wabagamo. Nagize imyaka 11 narapfunduye amabere, bigaragara ko ndi umukobwa. Hanyuma mu rwuri birumvikana naragiranaga n'abantu batandukanye, abantu bavuye Burundi, abavuye Tanzania, naragiranaga n'abantu benshi batandukanye. Ariko amahirwe hari harimo umusaza waragiraga inka, twaragiranaga akajya nkenyera nk'ukenyera umweko, akambwira ati wa mwana we uri umwangavu, papa warakwishe birarangije. Akajya ngendana, imvura yagwa tukugama, hari ibintu abashumba bajya bagira bugama mu byitwa isinde. Isinde ni ikintu kiba cyubatse gishushanyijeho umutwe nyine ku buryo ukijyamo ugahagararamo, imbere uranyagirwa ariko ahandi ntunyagirwa. Nkugamana nawe imvura yacya tukasubira mu nka. Hanyuma igihe cyaje kugera arasaza, arambwira ati mwana wanjye mfite impungenge zo kugusiga mu rwuri. Nari maze kugira imyaka 12. Ati impungenge zo kugusiga mu rwuri, izi nka uzazisige, papa nzambwira ko twakubuze.
Umva ni ibintu bigoranye ariko kubera ubuzima nari ndimo utari bworoshye turabyumvikana. Hanyuma mfite imyaka 13 nari nujuje ibyangombwa byo kwitwa umukobwa. Nshobora kuba nasama cyangwa nkagira n'izindi ngorane. Ndabyibuka bwa mbere umusaza ahise antwara iwe mu rugo. Abakobwa be banyigisha ukuntu babigenza. Ngaruka mu rwuri, papa nta makuru afite, mama nta makuru afite. Hanyuma inka nzisiga gutyo. Babahamagara papa baramubwira ati umwana atwara amabusi. Kubera kutamenya ahantu cyane navuye nk'aha Rwamagana njya nk'intunga. Umva hari ahantu hegeranye cyane ari imisozi iteganye. Ariko ntarahamara n'ibyumweru na bitatu ndota papa yaje kundeba ambwira ngo nsubire mu nka. Ndamubwira ntabwo nazisubiramo. Hanyuma urwo rugo nahitiyemo rwari urugo rw'abarokore. Umupapa wawe ni umupasiteri yitwa Eric Munyaneza. Icyo gihe bari bagisezerana bakiri bato. Urumva ninjye wabaye imfura mu bana bareze. Ndamubwira nti mumfashe mumfashe ubuzima nta muryango mfite wamfasha. Ariko ndose inzozi papa aza kundeba nabyutse mbabwira nti mumbabarije. Narababeshye mfite papa na mama. Cyatumye mbabeshya nakuriye mu nka numva ndabirambiwe ndatoroka. Wenda wambaza ngo kuki nahise mbasaba imbabazi. Iyo narotaga ikintu cyaba cyiza cyaba kibi narakibonaga. Rero byansabaga kubabwira ukuri kugira ngo batazanyirukana nkabura ahantu ho kujya. Hashize nk'icyumweru papa araza aza kuhandeba. Aje kuhandeba ijambo rya mbere yambwira mbwe nk'inka zanjye wazisigiye ndi. Ndamubwira ngo nazisigiye abandi bashumba. Hanyuma arambwira ngo vayo tugende ujye kuziragira. Ndamubwira nti oya, biba ngombwa ko urwo rugo nabagamo bamwicaza. Ambwira ati umwana ajya gusiga inka yari afite ikibazo. Twebwe duhingukaho turi ababyeyi nawe uri umubyeyi, dufashe umwana ahitemo kandi ntumufosinge. Mpitamo ndavuga nzaguma hano. Papa arataha nsigaraho. Hanyuma mfite imyaka 15 uhaba birananira kuko twahabaga turi abana benshi. Inyuma yanjye hari abandi baje, tuhaba turi abana benshi uhaba birananira. Ndahava nerekeza ahantu bita Ikibungo, naho magirira ubuzima butari bwiza. Ngenda nzenguruka nakuze nkuriye mu ngo z'abandi bantu. Nkuriye mu ngo z'abandi bantu nkahaba nk'amezi 5, nkahaba umwaka, nkahaba 2 se. Nuko nakuze. Hanyuma ndabyibuka mfite imyaka 16 urugo nabayemo na mugabo waho ntiyabyaraga n'umugore waho ntibabyaraga, ariko umugabo akibwira ko umugore ari we ufite ikibazo. Hanyuma barambwira ati rero ni we mwana muto dufite muri uru rugo ugiye kutubyarira umwana w'umuryango. Ndababwira nibyo ntago mbizi, ntago nabikora. Urwo rugo naruvuyemo ndubabariyemo cyane ku buryo ntabitekerezaga. Ntangira gufatwa ku ngufu n'abagabo bingo ngenda mbamo. Ibyo bimbaho ndahangayika ndababara, bantwara kwa muganga. Ariko barambwira ati nuvuga ko ari njye bikoze ndakwica. Barabeshya nyine ngo ni umuntu wamfashe ku ngufu. Nanjye ndabyemera baramvura ndakira. Navuye kwa muganga ntahasubira njya ahandi. Umudamu yari abizi? Yari abizi. Ushaka kujya bagutera inda? Yari abizi kuko yarambwiye ati nutabyemera baratwicana. Aho navuye kwa muganga mpita nkomeza njya ahandi, ntago nigeze nsubirayo. Imyaka 16 hafi 7 nari ndi i Kigali. Yaraje ansanga aho hantu atari ko uyu mwana muduhe tumushyire umuntu umukeneye bibanire. Njye i Kigali nkorera abakobwa babaga
i Nyamirambo bakoraga muri Rwanda Revenue. Hanyuma ndababwira ngo mumfashe, sinshaka kumpa amafaranga nonaha, gihe muzajya muyambikira umwaka nushira muzayame. Bati nta kibazo. Hanyuma aho hantu nabaye, igihe cyarageze cyo kwishyuza, babara amafaranga bagomba kumpemba babona ni menshi batari buyampere rimwe. Banya barambwira ngo ninjye ku isoko guhaha. Mvuye ku isoko nsanga ibintu byose byo mu nzu by'umumaro babitwaye. Barambwira ngo iki cyagiye he, iki cyagiye he. Noneho habaga umuhungu w'umusirikare, barambwira ngo ko hari ibikoresho by'akazi bidahari byaba byagiye he. Birancangana, nyoberwa ikintu nsobanura kandi n'abasize mu rugo. Tugiye narakubiswe, uruhu rukajya rweguka. Nuko Imana yangiriye neza, hakagenda haza undi mubiri, ubundi izo nkuvu z'icyo gihe ziza kuba zikindiho, ntabwo nzi ukuntu ubumva ameze. Barankubita bangirira nabi, finali bashaka no kunta mu mwobo, ariko umuntu bahaye misiyo yo kunta mu mwobo aba ari bunkiza. Aranshikisha anjyana mu rugo rw'ahandi hantu bagira ngo yantayemo. Nyuma y'igihe gitoya urwo rugo yampungishirijemo rwanjyanye kwa muganga, baramvuza ndakira banjyana ahandi hantu mu kazi. Ahandi hantu banjyanye mu kazi ni kuryanyuma. Kuryanyuma banjyana mu rugo rw'umugabo wapfakajwe na sida. Barambeshya ngo umugore we akorera ku Gisenyi, ataha buri wa gatandatu. Umva nta kintu bintwaye. Afite abana batoya bakeneye kwitabwaho. Nahabaye amezi abiri mama ntaramubona. Hanyuma nyuma y'amezi abiri umugabo we arambwiye ati ngiye kureba mama w'abana, ufunge ryamane n'abana mu cyumba cyanjye, ntibaze kugira ubwoba. Byageze nijoro nikanguye mbushye. Nikanguye mbushye abana nandi kumwe nabo. Umugabo arambwira ngo uri umwana mutoya, icyatumye utaba iruhande rw'ababyeyi. Ndagira ngo ntwaze umutwaro mfite unkirira ababyeyi bazantwaze. Hanyuma ndamubwira ngo mbabarire mbahore. Arambwira ngo nta mugore ngira, umugore wanjye yishwe na sida, ndashaka kuyintwaza ukangabanyirizaho ukankirira ababyeyi bawe bakantwaza. Nongera gusakuza, afata ishuka yipfuka ku munwa. Anezeza umutima we n'umubiri we. Asiga mboshye gutyo aca aragenda. Mu gitondo mushiki we ni wari waranzanye aho ngaho. Buri mu gitondo yabyukaga aza kudusuhuza. Aje kudusuhuza abona abana, ariko njye ntiye mbona. Abana baramubwira ati papa yakingiranye tantine kugira ngo bankuremo urugi bararwishe, maze basanga nyine ahantu hose nangiritse bajya kumvuza. Umutantine arambwira ati ugukorera ibizamini byose ninsanga ufite sida, ubuzima bwawe bwose nzabwirengera, ni njye ubikoze. Iyo ntakuzana yenda nta kintu wabaye.
nabaye we umwaka wose bankurikirana basanga nta kibazo mfite. Icyo nacyo ndagishimira Imana nubwo nagiye mpemukirwa, ariko ndashima Imana ko ubu ngubu ntafite ubwoba bw'uko mfite iyo sida. Hanyuma umwaka urangiye ampa amafaranga 50,000. 50,000 ndatega ntaha iwacu. Iwacu mpageze hari ukuntu buriya umubyeyi ashobora kuba yenda yabura ibyo guha ariko akaba afite urukundo. Mpageze nta emosiyo n'imwe ababyeyi bigeze banyereka. Nta wigeze ambaza ati se uvuye he, wabaga he, umeze ute. Nabyo bintera umubabaro. Ndangije umaze kwirambwira papa ndavuga ngo ndashaka kukugurira inka, kuko yaravugaga ngo umukobwa kiziye azajya ntabwo akize ababyeyi. Ndavuga ndashaka kukugurira inka, basi numvaga ningura inka akabona inka imvuye mu maboko yanjye ashobora kongerera urukundo. Mu gitondo yabyutse ajya kuyishaka, tuyishyura 30,000. Mbonye nta rukundo ruhari ndongera ndigendera. Tujya ndigendera njya kuba mu ngo z'abandi bantu. Hanyuma ahandi hantu nabaye nyuma y'uko mva mu rugo mbona nta hantu mfite ho kuba, nagiye kuba mu rugo rw'umupasiteri. Nabo bari batuye kurya nyuma, yari umupasiteri wo mu Baporoso. Ndahaba mamara nk'amezi nk'atandatu numva nkishimiye mama waho ankunze cyane nk'abana be. Hanyuma umunsi umwe bagira ubukwe baragenda, hanyuma papa atinda gutaha ariko mama yasigayeyo arataha. Asanga abana bose baryamye, urumva nagombaga kuba amaso kugira ngo nze gukingurira abantu bagiye. Mu gukingura nsanga ni we wenyine nkinguriye. Ndamubaze se mama arishye ngo yasigaye iwabo. Ngo yahise afunga ku cyumba narahabonaga mama n'abana, nsigara muri salo. Arambwira ati uzi ko umugore wanjye adahari, uyu ari we mugore wanjye. Ndamubwira nti oya, ibyo ntiwabikora se. Biri kutwigisha ko Imana igira neza, Imana yanga ibyaha. Ati biriya nta kazi mba ndimo. Ubu nawe arampemukira. Ese nagiye mpemukirwa n'igitsina gabo cyane, abanteye inda. Arambwira ati nubivuga ko ibi bintu byabayeho nzaguta muri kiriya gifosi kimwe ujye ubona kizamukamo umwotsi. Ndaho ndaceceka sinavuga. Hanyuma nyine igihe kiza kugera ndarwara, ngaragaza ibimenyetso by'umugore utwite nkibaho. Hanyuma amara aganiriza arambwira ati ni ikihe kibazo ufite, kugenda uhinduka bimeze bite? Ntinya kumubwira. Abantu bari kwa muganga bangejeje mu bitaro. Hanyuma umuganga aranganiriza arambwira ati ufite ikihe kibazo? Byose ndabimubwira ko nari mbonye umuntu unyitaho ambaza ikibazo mfite. Ndabimuganiriza ndamubwira ko nibwira mama barahita banyirukana kandi ahantu ufite ho kuba. Mama baramuhamagara barabimubwira, mbwira umwana mukansaringe mube hafi. Nawe ntazi ibyamubayeho. Ubu afite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 17. Hanyuma ananirwa kubyakira ariko aranaceceka. Hanyuma mvuye kwa muganga mu bitaro bafite icyemezo cyo kunsezerera, ahita njyana kwa murumuna we. Murumuna we mbana nawe ndirakura, bajya bahora bambaza ninde muntu waguteye inda simuzi. Hanyuma igihe cyo kubyara kigeze,
ubu mama nyine twabanaga yari yaranguriye ibikoresho by'umwana yarabinzaniye narabibitse igihe cyo kubyara kigeze ndababwira ngo sinzi ibintu biri kundya ibyo ari byo bantwara kwa muganga bantwaye kwa muganga nagiye kubyara mbyara umwana usa na wa mugabo fotokopi abantu bakajya bavuga ati se uyu mukobwa ko yabyaye umwana usa n'uwanyu si w'umuryango se ntabwo byabura bakabura ukuntu babisobanura hanyuma umwana wanjye afite amezi atatu ndabyuka bari bansigiye imitonore yo gutonora hari umara bituzaniye n'amashaza hagati ya saa tatu na saa yine pasiteri araza aparika imodoka amagarara hejuru amwe ngo ninde muntu wakubwiye kubyara umwana usa nanjye ndaceceka sinavuga urangirira avuga ngo mana niba ushaka kuzambabarira imbabazi uzazimpa uyu mwana atakiriho kuko najya mureba iteka sinzakira imbabazi umwana wanjye icyo gihe yari afite nk'amezi atatu ku mezi ane yafashwe n'umusonga ndababwira bamfashe umwana muvuze baranyihorera agera aharemba nyine njya kwa muganga ari umuturanyi umpaye amafaranga ngeze kwa muganga namazeyo iminsi ibiri ku munsi wa gatatu umwana aramfana umuganga wari warayizamu ahita amumpekesha ako kanya agira moto ndataha ngezeyo ndakomanga ndavuga umwana wanjye yapfuye ndahita mwerekeza mu cyumba cyawe njya mu cyumba cyanjye mwaramukurayo muganga arambwira ati nugera mu rugo uhite umurambura amaguru n'amaboko ndabikora ndamworosa barambwira ngo umwana azagume mu cyumba kuzageza igihe uzatubwirira umuntu waguteye inda umwana namaranye iminsi itatu yaratangiye kunuka arinturanye n'umukecuru yari afite umuhungu w'umusirikare ajya kumureba aramubwira ati ngwino utabare umwana uri hariya duturanye n'ikigo cya gisirikare barabyukaga bakajya mu kazi nta kibazo bafite basigara n'intumbi mu nzu abasirikare nibo baje bacana wa muriro w'ikiriyo nibo bamambishirije umwana kurya nyuma ihirimbi ry'umwana wanjye wa mbere riri bavuye ku kazi saa sita basanga nyine urugo rwabo rurimo abantu benshi bahita bajya kubafunga babura ubwo buzima umwana turamushyingura uwo mukecuru ahita ntwara bankura muri urwo rugo hanyuma y'icyumweru nibwo babafunguye mba ntangiye noneho kuruha byiza bitari byo kwitiranya urumva umwana wanjye apfuye ako kanya nibwo nari nkimubyara hanyuma ko uwo mukecuru igihe cy'amazi cyo kubura kiba ikibazo cyane banyohereza kuvoma ahantu hitwa Rwampara Rwampara kujya kuhavoma uturutse aho twari dutuye hari aho twageraga umuntu agenda mu ishyamba nk'iminota 20 ataragira aho amago ari njya gushaka amazi mvuye gushaka amazi ngezemo aho hagati mu ishyamba nari navomeye n'umuhungu wari umusirikare bajyaga bakunda kumwita komiseri niryo zina abantu benshi bari bamuziho hanyuma aramvomera kuko ntabwo byari byoroshye ko umuntu apfa kuvoma amazi ya Rwampara ngeze muri iryo shyamba numva inyuma yanjye ari kumpamagara ngo wowe wakana we gutekereza ko nakuvomeye amazi ku busa guhagarara inyishyure ni umuntu wikoreraga amajerekani ane
abiri yatendekaga hano ndakatendeka hano injirika nikubita sindiruka ariko arankurikirana ashyira asamajeka arankurikirana amfatira ku ngufu muri iryo shyamba ndataha mbibwira bo mu rugo uko byangendekeye bavuga ati wa mwana ufite ingorane wa mupasiteri aho wa mupasiteri umva twatandukanye banjyanye mu rundi rugo ndabyara umwana arapfa njya mu rundi hanyuma uwo nawe wampe mu kindi muri iryo shyamba nawe yanteye inda nujuje imyaka 18 nabyaye umwana mubyara apfuye umubyara apfuye nawe baramushyingura ubwo njyaye kabiri iwacu ntibaza amakuru yanjye ngo hanyuma maze gupfusha umwana wa kabiri hari umuntu w'umuganga yitwaga Zawadi umusilamu aravuga ati wa mwana badashaka kugutwara ahantu uri birashoboka ko utamerewe neza ngo nkutware navuye kwa muganga mpita ntaho kwa Zawadi kinda ndahaba mfata neza yari akiri umukobwa akora ubukwe tujyana mu rugo rwe urugo rwe narumaze nk'imyaka nk'ibiri hanyuma noneho numva ndakuze nshobora kuba noneho nagira ikintu ngerageza kwikorera njyenyine mfite inzira ndataha iwacu ku ivuko mpageze nsanga papa wanjye yagiranye amakimbirane na wa muntu waduhaye inka hanyuma aho ngaho ndagenda njya kumusaba rero arwariye muri gereza ndababwira nta ntaye papa nkajya kumuvuza nakira ko azaza hanyuma impapuro zose basabaga ko twuzuza turazuzuza tugiye kumuzana twajyanye n'abahetsi papa wanjye yapfuye mureba gutya yamfashe akaboko anshyira mu kiganza cya mama gutya arambwira ngo umwana wanjye narakubyaye ndamubwira ngo ndabizi abwira mama ngo uyu mwana atarongeraho irindi ijambo ahita apfa apfa nta kintu avuze ndabyibuka muri iryo joro yapfuye mama yarambwiye ngo ubundi nta jambo ryiza ryakuva mu kanwa ryatuma umuntu aramu kuko wabayeho nk'umwana utagira ababyeyi ntabwo ubundi twagagombye kurama ururimi rwawe nibwo rwishe papa wawe nibaza imyaka amaze mu gasozi ni myinshi ntaho nahuriye nawe ngo tugirane ibibazo byo gutongana uretse ibyo bibazo by'ubuzima nagiye ncamo sinigeze mfatwa nk'umwana uvuka muri urwo rugo undi mubyeyi yapfuye hari ukuntu abana babashyira imbere buri mwana akaba afite aho bamushyize njye nari meze nk'umuntu wavuye mu gasozi mama twamaze gushyingura ndigendera nsubira mu buzima nari ndimo hanyuma ndavuga ngo ibi bizageza ryari ko maze kuba mukuru bo igihe kiragera mbona umuntu dukundana ambwira ati ndumva twazabana tugashakana yego ariko ngenda mukomporanya n'abandi bantu bagiye bampemukira kumubona mu isura y'abambere ko bagiye bangenza nabi bo ndamubwira ngo ibintu tubivemo nta kintu byamfasha arambaza se ni igiki cyakwereka ko ibyo ndi kukugarukira ndamubwira nta na kimwe kuko mwese muremwa n'imana nta handi hantu mvuye uvuye ku isi y'abantu kereka numvira ko uvuye ku isi yo mu ijuru nza kwisanga nageze kwa se wabo ntabizi ko ari kwa se wabo ndaharara hari ibintu by'ibirori hanyuma bituma mparara yansanzemo bamuhaye agafunguzo urumva umuntu uri iwabo ntabwo ameze nk'uwaje ari umushyitsi
umuntu mukundana mupanga kubana ariko ukaba utari wabyumva neza ni umuntu utapfa kwishisha gusa kuze aho ngaho nahavuye mfite inda yuriya mwana ahamagara gaturi kumanuka ndamubwira ngo byonyine kuba umpimukiye gutya ni ikimenyetso cy'uko nta umugore wawe kuko nta umuntu uzabera umugabo ntiwamubabaza utaramuzana mita mfata umwanzuro nyine wo kutabana nawe ndayitwita ndayibyara ngira umwana w'umuhungu ngira Imana ngo Mana umfashije ibintu byahagarara ndumva ndambiwe umwana ndamubyara ndamurera arakura hanyuma ugeze kumbaza ngo nashatse umugabo bigenze gute icyo ni icyiciro cya mbere cy'ubuzima nakuriyemo hanyuma rero naje kugira ingorane zo kongera kwirukanwaho n'abagabo baza kunshaka ndavuga nti nkwiye kuva hano nkagenda mvi wacu nzira rwamagana umwana ndamusiga umwanya guhari iwacu hari izaza mu karere ka Ngoma hanyuma icyo gihe mbyara uwo mwana nabwiye mama ngo kubera ko wambyaye hano akaba ariho mu rugo akaba udafite n'ahandi hantu wambwira ko ariho mvuka ugomba kwakira umubano wanjye nawe ukemera kumbwira umubyeyi utabyemera ntago nzi ukuntu bizagenda mpaba nyine kubera ko numva ari ngombwa kuhaba hanyuma nyine umwana ndamuhasiga ndigendera nzirwamagana mpunga intambara y'abasore ariko narinje kongera kwiga bundi bushyashya ndaza nza gushaka akazi naha rwo nahitiyemo nsaba icumbi habaga abakobwa benshi cyane nari nzi ko ari nk'abana be ariko yari acumbikiye abakobwa bigurisha bakigurisha bakamutunga hanyuma ndamubwira ngo ngiye ntabwo uyu mwuga nawushobora cyakoze ku mafaranga nzajya nkorera nzajya ngura ubugari arambwira ngo nutabyemera uzajya ugura ubugari n'imboga ndamubwira nzajya mbigura ariko ntabwo wancuruza tubyemera nkaho gutyo nari naje mfite amafaranga 30,000 icyo gihe ubugari ntabwo bwaguraga amafaranga menshi ndagenda ngura nk'ibiro nka 40 bushyiraho muhana 3,000 ndamubwira ngo 3,000 ni iby'imboga z'ukwezi ntanze kuzageza mbonye andi mafaranga mbona akazi ko gukora amasoko ahantu mu rugo rw'umuntu bamemba 15 nkajya nkora ntaha ariko nataha nkahasanga urusaku rw'abagabo n'abakobwa ubona bidasa neza hanyuma rero aho hantu biza kurangira bashaka kuncuruza ntabizi umunsi umwe ndata umukobwa arambwira ati uzi ko bakugurishije se mwangurishije angahe ati arombwa batanze 10,000 ati numvise bavuga ngo uri rivage se rivage ni igiki ati nyine uri mushya mu mujyi ndamubwira nti yego hanyuma nagiye munsi y'igitanda ndaceceka baranshaka barambura uwo mugabo yari arwana nabo mumpereza amafaranga yanjye cyangwa mu mukobwa mwangurishije burinda bucya mu gitondo bakirwana nabyukiye mu rusaku rwabo nigendera sinigeza n'akaraba icyo gihe ndagenda hanyuma nyuma y'ibyo hari umukobwa wari umaze iminsi tumenyanye yari mu rusengero ubona ari umukirisitu arambwira ati ngiye gusura kenshi buri cyumweru ndagusura ariko nkeneye kuzansura ndabimwemerera igihe kimwe ari ku cyumweru ndamubwira noneho nituva gusenga ndibuze kugusura tujyana nzi ko ngiye kumusura iwabo anyinjiza mu nzu ambwira ko ari iwabo yicara muri salo ajya mu cyumba akuramo agakoti yari yambaye agasigaho mu cyumba arasohoka arambwira ati banza mama wanjye adahari kajye kumushaka ahantu yaba yagiye mu baturanyi
aho hantu hari restora hari akabari hari niyo nzu bombi baje kuncuruza nta makuru mfite iminota namaze nicaye aho mu nzu ntabwo ari mike nshobora kubona namaze nk'isaha ngiye kubona mbona mu nzu havuyemo umugabo mu cyumba atafunguruye arambwira ngo ni njyewe waje kureba ntabwo waje kureba w'Imana kandi nanamwishyuye ntabwo ari bugaruke iyo nzu nayo imazemo icyumweru nkingiranye ngo barambwiye ati nyine wakire ko ubu wabaye umugore igitarabyakira sinzagukingurira nuko nashatse ubwo buryo nashatsemo yankuye mu nzu narwaye banjyana mu bitaro hano Rwamagana bangejeje mu bitaro bati umugore yarasamye agubwa nabi ubwo mba ndaryamye nyine bantera imiti namaze mu kwezi mva kwa muganga nakiriye kuba umugore ngo ntahandi hantu ari bujye bitewe n'ubuzima nakuriyemo n'uburyo naje Rwamagana mvaga n'ahandi hantu mfite kujya ndabyakira hanyuma wa mukobwa witwa w'Imana we yarazi ko aje kuncuruza nkasohoka nyine nkakomeza nkaba maraya mu muhanda abonye ko atari uko bigenze yahise ajya guhamagara abakobwa bose baryamanaga n'umugabo washatse muzi ko twabonye umuntu dukura ku meza urumva umuntu twari dusanzwe tuziranye yarashatse imbabazi ati mbabarire sinari mbizi ko ari gutya bizagenda njye numvaga ari muri buryame nyine bikarangira ugasohoka ugataha mbabarira naraguhemukiye numva kumubabarira ni ngombwa kuko ntamubabariye nta kindi kintu ari bumukoreho ariko mubabarira afite ikindi kintu kimugariye mu buzima bwanjye bagambana ku ndoga hari umukobwa wari waratwariye indi waba waramwirukanye arambwira ati wambure ukamfasha ukamaho kujya nirarira kurya nzajya mbyimenyera kera umugabo ndamubwira rero njye ubuzima nakuriyemo ntago nigeze nkura mu buzima bwo kubaho njyenyine wamfashije uyu muntu aramufasha akajya yirira hariya muri salo ko kurya azajya abyimenyera arambwira ati ariko ubundi abantu b'i Rwamagana urabazi ndamubwira nti ntago mbazi ariko umuntu ntiyagusaba ubufasha ngo bumwime arambwira ati okay nta kibazo ibintu ushaka sinabikwima ndagenda njye gushaka umusambi nshaka ikibambano nshaka akaringiti n'ishuka ku mafaranga yanjye ndamubwira nti ngibi ibintu uzajya uraraho ariko ari kuri misiyo y'uko abo bantu bazamuha uburozi akabunzanira urumva nari ndwaye inda yaranguye nabi nta kintu mbasha kurya nicyo ntekereje kigahita kigenda arambwira ati se umukino umuntu yagutekera ukaryana igiki ndamubwira nti kereka byuze umuntu atetse nk'umuceri agateka n'inyanya n'indagara agashyiramo iminwa y'ibishyimbo ubundi nkanywa na mukaru ibyo bintu yabikoze mu minota mike cyane arabimpa ndarya sinongeye kujya hanze ndaremba cyane cyane kugeza aho numvaga ngiye nko gupfa ndongera ngaruka iwacu aho mvuka navuye ku biro 70 ngera ku biro 40 narananutse cyane cyane ntafite isura y'abantu kandi utwite kandi ntwite n'urwa rukundo rwatumye wa muntu angambanira bakababwiye ati munzanire uriya mukobwa ndamukunda ndamushaka rwarashize rwarangiriye nyine icyo gihe akajya ambwira ati ubundi abantu b'iburasirazuba mushobora kuba muri abateramwako kabisa ngo aka kanya nkigushaka uzanye ibintu byo kurwara aka kanya nkigushaka amafaranga yanjye arashize ngo warwaye ndataha njye iwacu ndwarirayo baramvuza bakajya bandutse amarozi akaba yigendutse udusimba tw'utuyoka dutoya nkakaruka kagasamba kagaba karapfuye kaba gendutse imiserebanya ibintu bikomeye cyane nabirwaye igihe kinini uburozi bwa nyuma nabo
naburutse ndi kubyara uyu mpungoze wicaye hano. Hanyuma njaye umugabo ati uwo mwana si ubwo twe twamubyara. Muri uyu mpungo yari mwiza cyane, yari inzobe nyinshi cyane. Hanyuma arambwira ati ntabwo njye nabyara umwana w'inzobe usa gutyo. Uyu mwana wamukuye mu barabu. Ubonaga nagiye ntaho ukagenda. Si ntiyigeze angurira ikigoma, ntiyigeze angurira igitenge, nta kintu na kimwe yigeze nkorera. Hanyuma umwana afite nk'ibyumweru nka bitatu, baramubwira ngo anyirukane. Arabwira ati si ndirukana umugore nta n'inzoga, nta mugabo namufatanye, ndamwirukana mvuga ngo iki. Hanyuma icyo gihe hari hariho kuvuga ngo abantu bo mu ntara basubire mu ntara z'iwabo, bagumeyo bashaka ibyangombwa bibemerera kujya mu zindi ntara. Ibyo bikabigira iturufu, ibintu byose byo mu nzara bisohora. Arambwira ati tahe iwanyu nanjye ndatashye. Ntandukana nawe ngeze iwacu ati twarabivuze. Niko mukobwa wabyaye Nyamwiru ntabwo wagenda ngo ugaruke ubusa. Umwana nkajya mureba nkashaka aho muta nkahabura, nkashaka umuntu wamfasha nkamubura. Genda avugana mva rero mana nsubiye guhamagara aho nagiriye ibibazo. Uyu mwana niho ngiye kumuta. Ndongera ndatega ndaza kuva izaza ugera inaha byari 600 kuri bisi. Ndaza ngeze inaha urumva nta muntu nari mpasanze. Uri bunyakiri. Rimwe nkarara mu bikoni by'abandi, ubundi nkarara mu binani. Ariko nareba umwana wanjye nkabona ni we nzizi. Umunsi umwe nicara ku nzira ndeba umwana ndavuga ngo mana ujya kumpa umwana w'inzobe wari ufite igishahuro cyirabura. Wari ufite n'igishahuro kivanze. Ntabwo ibyo byari bikunaniye urinda ujya kungusha ku gasozi gutya. Sura nuzanduhura ryari basi wazanyishe bikarangira. Hanyuma ndavuga ngo uyu mwana nzamujugunya muri wese, sinzamwica ku munsi wo kumbaza ibyaha byanjye. Iyi ntumbu uzayibaze ntuzayimbaze. Umva uruntu rw'uruyaga rwinshi runciyeho, rwinshi cyane. Ariko nareba abandi bantu bari mu muhanda bagenda nkabona nta kibazo bafite. Ibyo bintu akaba ari byo uri kubyumva gusa. Ndabyuka icyo gihe naraye ahantu hari harimo igishokoro kirekire, murimo bari bamaze gusarura n'ibishyimbo. Ahantu hari harimo ibiyuzi byinshi byashishe, niho naraye. Mu gitondo kare ndibatura nka 10:00 mbibyuka njya ku rusengero barigisha. Igihe bigishije ku ijambo yitwa igitambo. Isaka bagiye kumutamba, ariko intego Imana yari ifite yari yo kugira ngo irebe ko ise w'uyu mwana akunda Imana koko. Ibi by'Imana yamusaba byose yabikora. Nigisha ku gitambo nsanga njye nta gitambo nabona natanga cy'ubuzima bwanjye. Hanyuma umuhanuzi arahanura aravuga ngo umuntu waburanye n'Imana ku mwana yamuhaye, ayiburanya ko yamuhaye umwana utamukwiriye w'umuzungu. Ati ndagutangariza amakuru ko ugiye kongera kuruha bwa kabiri. Navuye mu rusengero umwana wanjye ameze nk'ubasutseho amariki. Umwana murebye ko waburanyica. Umwana yaratonyotse, atonyoka cyane. Ajya amufata umubiri ugasigara ku myenda. Batangira kuvuga ko ari sida, twanze gufata imiti. Namujyana kwa muganga bakabura indwara. Muganga w'uruhu yamureba bati nta kintu arwaye. Ariko ikintu yari arwaye ni rya jambo navuze indi Imana ntizambaze umubiri we izawibaze. Ibyo bintu byamubagaho byari kugira ngo urwo ruhu rushishuke rushireho. Hanyuma baje kumpa transfer yo kujya kumuvuriza CHK.
ngiye gutega imodoka ara muri gare ndagisiziranyaga urumva uburyo narimbayeho ngiye ubwanjye banyirukanye ntaranaryama nk'umubyeyi ngo nduhuke iba mu ndanjye hari harabuze niba byari byaragenze gute ntago mbizi n'ubu sinjye amenya ikintu hari harabaye ari njye ubwanjye naranukaga hakikubitiraho umubiri w'umwana usigara utonyoka isazi zajyaga zigenda zimurikira iyo nabaga nicaye ndi kumwonsa nabaga mutwikiriye cyangwa isazi zitamujyaho ndagira ngo twihutishe noneho nyuma y'uko byaye umwana ubu ngubu waje kugaruka ku mugabo nyuma cyangwa murumva nagiye kuvuza umwana i Kigali mpura n'umuntu w'umugiraneza aramfasha mvurira umwana akoresheje amavuta yitwa samuna n'isabune yayo hanyuma akoresha n'imiti yo kwa muganga kugira ngo ibisebe byume umwana arakira ngarutse rwamagana umugabo ngo ati wambabariye tugasubirana ko runaka na runaka na runaka ari bambwiye ngo ni mute ngira ngo ngiye sinari nzi ko umwana ari uwacu kwa kundi nakuze ntafite ahantu ndi buge nsubirana nawe igihe gito tuba tubyaye undi w'umukobwa aza asa kwa kundi ari inzobe arambwiye ati ni ukuri abana dufite ni abangaba nta yandi magambo mfite uriya muhungu afite inkovu y'icyo gihe iba hano mu mutwe y'igisibo imana yarambwiye ngo icyo ni ikimenyetso muzajya ubireba ujye umenye ko hari igihe wampamagaye nkumva naho tubyara undi mwana w'umukobwa nabwo muri situwasiyo itoroshye turara dutongana turwana ubona ari ibintu bibi gusa mba nsamye indi nda ariko sinabimenya namenye ko ntwite indi ifite nk'amezi atanu kuko nabwo nabimenye nagiye gusenga maze igihe ndwaye ndikubwira imana ngo mana nta makuru y'uburwayi mfite wansanga ukabimbwira wakoresha abahanuzi mbese uko inzira uri bucemo njye ntabwo nzizi ariko nkeneye kumenya ikintu ndwaye hari ahantu hari amasengesho y'iminsi itatu njya kuyasenga ubwo nibwo wamenye kurwaye reka twihutishe yego hanyuma mpita ngeze aho hantu twasengeye nibwo umuhanuzi yambwiye ati mu nda yawe harimo umwana w'umukobwa navuka uzamwite Naomi mva ndahangayitse ndababara cyane ndavuga ngo ibintu ntabwo byari bikwiye kumbaho umwana ndamubyara kandi nanaboneza agapira bakankuyemo maze iminsi ibiri mbyaye ubwo bakankuyemo inyuma yaho nabwo ndongera ndaboneza nyine numva ni ibintu kubyara ni ibintu ntashaka inyuma yaho ndongera ndabyara undi mwana uwo mwana wundi nabyaye namubyaye 2016 mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 30 kwa karindwi kwa munani isarambwira ati oya ntabwo nishaka kubana nawe ngiye kuba siribateri nawe ube siribateri cyakoze aho dutandukaniye nuko usigaranye abantu ntuzampamagare nanjye sinzaguhamagara ndamubwira se ujyanywe n'iki ariko nari maze igihe nsenga mbwira imana mama ubuzima bw'uru rugo burananiye kandi nisiga umugabo nkagenda itorero rizampagare rikavuga ko nataye urugo none mana mfasha niba uyu muntu ari uwo kumfasha ubuzima bwanjye ibi bintu bikaba bifite igihe bizarangirira n'imbaraga ariko niba nta herezo ryabyo we azananga ahaguruke abantu babibone ko yantaye icyo gihe yambwiye ngo aragiye nabwise kandi byagenze gute ariko umutima nawe abwiraga imana nti urakoze urabikoze ubwo nyine warabyumvise aragenda hashize nk'icyumweru aragaruka usanga abana bagiye ku ishuri abatoya hari umumama wajyaga aza kubatwara akajya kubaha amata yari yabatwaye urumva nisigaye mu rugo njyenyine ndi mu mirimo yo mu rugo araza arambwira ati ngwino kandi se byagenze gute ati ngwino ariko kera umusirikare yajyaga ku rugamba agasiga adasezeye yarapfaga none njyewe nagiye gutyo gusa mva hano ese habaye iki
icyiciro cyo cyambere kibi ngize ingorane zo kubitekereza ndi genyine ibintero urwayo ndamwitaba ambwira ati kingahonga ndakinga ati kuramo kiravava mutima urambwira ngo urapfuye urumva nyine gikurikiraho nta kindi nageze aho numva ndushye ndambwira ngo wambabariye ko mpfuye kari cyo n'ubundi nashakaga nashakaga kumva umutima ariko nari nabikubwiye umubwiye iby'iki nageze aho numva umwuka unshizemo kuvuga birashira ansigaho uwo mumama wari atwaye abana yarabagaruye asanga inzu irangaye kandi adasanzwe abimenyereye ko ku irembo hakingurwa no mu gikari hagakingurwa hanyuma kugira ngo anyumve ko mpari nakubise kuri mare cyane araza nsanga mu cyumba sinabashaga kuba nakihindukiza ngo ari icyambaye gusa kaguru kamwe kari hari akandi kari hari aramfasha igufa ryahari aturika kugira nyine akaguru kagaruke mu murongo n'iryahari aturika rigaruka mu murongo njya kwa muganga kwa muganga barambaza ati ukora umwuga urahe ntiboya byagenze gute ndabibatekereza namaze ibyumweru bitatu ndi kwa muganga hanyuma yo kuva kwa muganga byahazi by'amazi birashira hazi by'amaraso bivangavanze birashira noneho haza amaraso tukutuku hanyuma ibyo bintu by'amaraso nabyo bigezeho biraza birashira noneho haza ibindi bintu by'amazi inuka najyaga ngendana kotegisi mu isakoshi nkagendana icupa ry'amazi abona ukajyana ubusirimu ariko iyo nageraga ahantu numvaga byuzuye nkajya nkatira ahantu nkitawaza nkongera nkambara mbimarana igihe kinini ku itariki ya 24 ukwezi kwa 12 2018 nibwo Imana yankijije ndi mu rusengero umuntu wari waturutse i Kabuga yaje kubwiriza iwacu ku rusengero arabwiriza cyane abwiriza ku mbaraga zo gukiza hanyuma izo mbaraga zo gukiza numva ntangiye kuzizerera muri njye numva ni nk'aho ari njye ari kubwira arangije ajya mu iyerekwa aravuga ngo hano hari umuntu wafashwe ku ngufu n'umugabo we aramuhemukira aramukomeretsa Imana irambwiye ngo ikijije kanseri yo ku nkondo y'umura uhereye munsi ntabwo bizongera kugaruka aho uri ntusakuze wakira imbaraga zo gukira ziri mu rusengero umunsi Imana inkoraho ndakira magingo naya ndi muzima rero ndashima Imana k'icyo nacyo ubugeze yagenda ariyo ngiye kugaruka bo ntabwo yagarutse turimo tugana ku musozo ngira ngo ubuhamya mwabumvishije ni ubuhamya bukomeye cyane ariko kandi ni ubuhamya njye numvishe buri misomo ry'uko kurererwa ahantu hatandukanye ukabura uburere bw'ababyeyi ntabwo byoroshye ariko nibajije ikibazo kigira kiti kuki wabuze imbaraga zo kurwanya abantu bose bajya bagufata ku ngufu mo akenshi n'abantu basaga n'abandira bitwa ko ari ababyeyi ahantu hamwe umuntu aba agafite kwinyagamburira numva igipangu niba ari icyanyu nta wundi muntu ubamo ni mwe mwenyine murimo hari ukutinyagamburira cyangwa se hari ukuta kuba utarwanya umuntu ushaka gufata ku ngufu ariko se wajya waburaga no kuvuza induru urugero cyangwa gutabaza hari aho navugisha induru ariko biri ikintu bifata hehe nkaho kuba umupasiteri narasakuje cyane amfuka umunwa ku buryo n'abantu twari duturanye bumvise urusaku baraza ariko arambwira ati urabivuga ko nagufashe ku ngufu ndaguta mu mwobo yego ngira ngo twahumvishije hanyuma ikindi kubera iki utatekerezaga mbere yo kujya ahantu ngo uvuge uti ugira amakenga nkurikije ukuntu ibintu bishobora gufashwa ku ngufu inshuro zirenga zirindwi inshuro nyinshi kuki utagira kuki bwa mbere wo gufata utakuye imisomo ngo ugire amakenga hano hariho hose uzajya uvuga uti nta muntu mwiza n'umwe uriho
wowe wagira amakenga ku buryo izo nshuro zindi zose zitazakongera kukubaho. Hari ukuntu umuntu akwereka urukundo akagufata nk'umwana, ukabona uri umwana mu rugo, kumva utangiye gushyira ihungabana riri muri wowe, ariko igihe utangiye kwakira ubuzima bwiza ugasanga ibyo wahunze n'ibyo ubamo. Yego. Hanyuma hari ahantu wabaye habaga indaye ko wari uzi ibyo wagiye gukorerwa byose byo kuguhemukira, kuguhohotera, kuki wemeye kubaha igihe kingana kuriya ubizi neza ko bicuruza kandi uzi ko hari umwuka umeze gutyo uri inyuma yawe? Twari twaragiranye amasezerano yuko njye nzajya mbaha ibyo bansabye ariko batanshuruje, kuko nabashaga kubona ayo mafaranga, ninanazanye amafaranga ashobora kumfasha mu gihe ntari nabona akazi. Hanyuma kuko bari bakeneye ibiryo ndagenda ngura ubugari, kuko nibwo bari baransabye. Wewe ntabwo wumvaga yuko hari umuntu ushobora kugufata? Oya, numvaga ibyo bintu bidashobora kubaho kandi ibyo bashaka mbifite ibyo kubaha. Hanyuma uwo mugabo umwaje kubyarana abana bose hano bane, bangahe? Bane. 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 Wamushatse utamukunda? Ni ukuri, kuko sinari nziranye nawe. Ntabwo uziranye nawe. Mu bigaragara ni uko utigeze ugira urukundo muri wowe, nta musore mwiza mukundana ngo uvuge ngo murabana? Oya, ntabwo nigeze nkundana nawe pe. Abo mwabyaranye bose nabagufataga? Yego. Mu gihe cyose wanyuzemo kuva mu butoya bwawe utangira kuragira inka ku myaka 7 kugeza aho wagarukirije duha ubuhamya 2018 Imana igukiza iyo kanseri, nta hantu watubwiye wakiriye agakiza, wakijijwe ryari? Nakijijwe 2006. 2006. Bibiri gatandatu. Wari utarashaka uwo mugabo? We yari aranshatse, yanshatse 2005. 2006 nari ntangiye gusa naho ndambirwa ubuzima ndimo inshuro nyinshi nkiyahura. Ariko kandi warakijijwe? Oya, nari ntarakizwa. Hanyuma ibyo nkweye aho kugira ngo binshi intege cyangwa se mbone ko ngiye gupfa, ndetaga ndwara diyare bigaca hasi. Hanyuma nasinzira nkarota umuntu ampamagara akambwira ngo wikigirira nabi kandi nshaka kukugirira neza. Ubundi nkarota ndi mu rusengero mfite mikoro ndi kuririmba, hanyuma nanakanguka indirimbo naririmbye nsinziriye nkongera nkayiririmba. 2006 isa naho ijya kurangira. Hari umumama umwe twari duturanye yari atwite, Imana insanga mu nzozi irambwira ngo nshaka kuguha agakiza, kandi nukizwa nibwo uzabona ineza yanjye. Kugira ngo nkwereke ko ndi Imana, uriya mugore agiye kuzabyara umwana namara iminsi 3 azapfa, ibyo nubibona uzakira agakiza. Niko byagenze, yarabyaye iminsi 3 ishize umwana arapfa. Hanyuma hari abantu baje kuharirimba babaririmbyi, umupasiteri wabo witwa Fred arabwiriza ahishurirwa umuntu ushaka kwiyahura umaze kubigerageza inshuro nyinshi. Hanyuma akajya avugana n'umutima wanjye ari kubwiriza, ubwo butumwa narabwumvaga numva ari kubwiriza nkabyumva akarenge ari kubwira. Ntibyibuka rero ntetse ibishyimbo, ariko numva ngiye guteka vuba nkagaburira umwana, namara kumugaburira ubundi nkiyahura. Ahita avuga ibintu byose nyine ndi gutekereza, Mwuka w'Imana agenda abimubwira akajya agenda abivuga. Aravuga ati, Mwuka w'Imana ntashaka kugushyira hanze, ibi bintu ndi kuvuga uri kubyumva, gerageza wowe n'Imana yawe muvugane, ibyo bintu ugenda ubijugunye muri tuwarete, numara kubita wongere wakire ubuzima bwo kubaho. Imana ishaka kukugirira neza, ntabwo ishaka ko wica. Uyu munsi nibwo nakijijwe. Yego. Ubwo mu munsi nibwo nakijijwe. 2018 Imana iragukiza kanseri, umugabo ntawe uhari, uribana n'abana bawe, ariko uyu munsi wa none ufite akana kari ku ibere gafite ibya byose nk'umwaka umwe n'amezi make. N'amezi ane. Ko wari warakiriye agakiza, umugabo akagira gutya akagenda, imyaka ibaye 5 yaragusize, byaje kugenda gute kugira ngo ufite uriya mwana? Ese umugabo yaragarutse
wa mugani avuga ati abasirikare ukuntu tubayeho tuza gusezera byagenze gute ntabwo yagarutse kuko no guhura duhuye ntabwo yahagarara nanjye mbo numva ntahagarara wenda nuko atabikora amagezo ngahagarare biko ntahantu ntari buhagarare biko nanjye mubonye ncaho cyangwa naho gacaho hanyuma ntabwo umwana aruwe naje guhura n'umuntu gutya turaganira duhana ubuhamya ndamubwira nti bintu naciyemo ntabwo binyemeza gushaka undi mugabo ati wamfashije se tugashakana ko twaciye mu buzima bushaka nko gusa ndamubwira nti hoya urumva igihe cyose namaze nta muntu nigeze nkunda nta muntu nigeze nkunda nta n'uwankunze ngo abinyereke bose bari babi kuri njye hanyuma we icyo yaje atandukanyeho n'abandi ngo yarankundaga amara nk'imyaka ibiri yankunze ariko ntarabyumva hanyuma ikindi nkirinda kumubwira ko mukunda kuko nagiraga abantu benshi nsengera nkagira ahantu henshi njya guteranira nkavuga nti nk'ubu ngiye nko guteranira ahantu nk'umuhanuzi akantirura akanjugunya iriya akajya kunyatuza iby'ubusambanyi n'ubuhehesi kandi nawe icyo gihe ari umuhanuzi yego navuga nti ibintu biramutse bimbayeho ntabwo nazongera kuvuga ko Imana ibaho bityo nkagenda mubwira nti oya ibyo bintu ubyihoreye ubyihoreye nkarinda n'umutima wanjye kubyakira kuko nangaga ko nshobora kuba yenda ndimo nihanisha abantu mu kanya gato undi muhanuzi akantirura akanjugunya hirya ibyo bintu narabitinyaga hanyuma rero rimwe nza kurwaza umwana kandi icyo gihe nta mitiweli nagiraga anyoherereza amafaranga nyohereje amafaranga ntekereza ko umuntu twamubyaranye twashakanye namubwiye ko umwana ameze nabi nta kintu yamariye ndabwiye umuntu witaye ko umwana atabyaye afite urukundo naje kwisanga mubwira ko mukunda nza kwisanga ntangiye kujya muhamagara ntaramuhamagaraga yari umusore cyangwa yaragize gushaka biranga yari yarashatse baratandukana nawe hanyuma nza kwisanga ndi kumukunda bitari bindimo ndangije mpindura simukadi ndavuga ngo uyu muntu nta handi namucikira ahubwo ndabona nahindura simukadi akanshaka akambura kuko aho nabaga ntiyari ahazi ni naranze kuhamutwara aranshaka arambura aho yakoreraga i Kigali arahava aza gushaka akazi gaciriritse i Rwamagana sinzamara ukwezi ntaramubona nk'icyo gihe yaje gushakamo akazi i Rwamagana nari ntangiye gusa naho ndambirwa ibintu byo kujya kuvuga ubutumwa kuko abana banjye baryaga ari uko nagiye nagiye kubwiriza nagiye gusengera abantu akaba ari bwo Imana itugaburira ndavuga ni gute nzabeshwaho n'ibi bintu gute numva nshaka gukoresha amaboko yanjye nkajya nkora ibintu bikaza ariko ntavuze ngo nagiye ibunaka kubwiriza nagiye gusengera abantu ibunaka numva ni ibintu bitari kumbera byiza ariko Imana yari imaze ngiye imbwira ngo naguhaye isano yo kurira ariko ugiye kuyimena ntekereza rero ukuntu ugiye kuyimena ntekereza isahani yari yo ndayimura ariko ndagira ngo mbwire abantu bankurikiye niba Imana yaraguhamagariye gusenga no gusengera abandi no kuvuga ubutumwa bwiza ibyo bintu bikore igihe nikigera cy'uko amaboko yawe akubeshaho ukoresheje amaboko yawe Imana izaguha icyo ukora niba Imana iguhaye akazi k'amaboko yawe ikakwemera no kugafatanya n'umurimo w'Imana ibyo bintu ni byiza kuko nukorera Imana ufite amafaranga bizaba ari sawa ariko niba iguhamagariye kuyikorera ukasengera abantu ukaririmba ukabwiriza uwo niba ariwo murimo Imana ishaka gukora ukore neza niho uzakugaburira hari birashoboka ko hari abanyamasengesho nabo bameze nk'uko nanjye icyo gihe nari meze kuvuga ati umuntu abeshwaho no gusenga koko nk'umuntu w'umusore nkavuga ubuse nzashaka umugore nzamubeshaho gute nzamutunga nte nta kazi ngira nzamubwira ngo udasenga gusa niko kazi mfite ako niko akazi Imana yaguhaye umuhamagaro Imana igutungiramo ntago ari akazi tugarutse rero ugira gutya rero umugabo aza kugutegereza azi Rwamagana aranshakisha arambura hanyuma ahantu yakoraga baza
umugore wabo yararwaye amaguru bahora babatega ibintu mu kazi barambwira ati ngwino tuguha akazi uhangane n'ibi bintu bampa akazi bampimba 15 15 ndavuga nubwo ari amafaranga make ariko byari byo byose abantu bazabona ko nanjye ndi mu kazi pana kumva ngiye munsi nagiye kubwiriza ibona kanagize gute nagarutse bo aho hantu nagiye bampaye akazi niho yarari makorera n'imbere mu gikoni ariko nago nari mbizi nawe ntiyarabizi ko ndi buhamusange nahamaze icyumweru atarambona nanjye ntaramubona icyakoze uwo mama w'ahantu nyine nagiye gukora ibirenge byarabyimbutse ameze neza n'umurozi wajyaga bitega aza gutega ibindi arahansanga saa 10 bijya hanze turaserera ibintu bibi cyane aravuga ati n'undi suza barinda ugeze ryari uwo munsi nibwo yambonye numva mbuze amahoro numva mbuze umutekano ndansabaga mu cyanda taha subizaho yasimukadi nakuyeho ndamuhamagara n'umugani wambabariye ko ndaho ngaho mu kazi nshaka ibiryo by'abana ugira ngo nashaka ibiryo by'abana nkanabivanga n'urukundo ntabwo byakunda nyorohera umbabarire nkora akazi kanzanye ndatitse icyo nashakaga ko ari ukubona nakubonye ngo ni mu kazi n'icyo gihe naje kurwara kurwara malariya nkajya nivuza mu banyabuzima bakama kwaratemu nkayimwe igashira ariko nari ndwaye tifoide ntabizi hanyuma muri uko kurwara nararwaye akazi nkavamo ndataha abantu twakoranaga arabwira ati mundangire kwa mama mucyo muri buhandangire ndamuhemba aza kunsura ndwaye avuye mu kazi mbona ahingutse mu rugo ndabwira ninde ukuzanye hano bahandangiye umva muri ubwo burwayi nta wundi muntu nari mfite uvuga uti uyu muntu ubwo abana baryaga ariko yakoze reka mufashe abana barye nk'uko kurwara akajyaho abana amafaranga bakajya guhaha mbese agakora ibyo ashoboye mbese kurangira mbonye uburyo bwo kujya kwa muganga njya kwa muganga kumenya ko ndwaye tifoide bampa imiti tinda yinywa ariko komeza kugira imbaraga nke cyane kuko ntago nabashaga kurya umunsi umwe rero aje kunde basanga abana bagiye kurepeta bose n'umuto bamutwaye kigiye hari n'umukobwa nabanaga nawe mufasha mu buzima busanzwe ko nawe ntaho yari afiteho kuba ndamubwira kugira ngo uzerere ngo inuze mu rugo yari yigira umubatizo yasanze bagiye aramutse abana bari hehe bagiye kurepeta nambwiye ati rero ikintu kinzanye nta kwihangana na guke mfite sinshobora kwihangana n'umunota umwe bo ndamubwira nti ibyo bintu ntabwo byaba ari sawa ndarwaye simbasha no kujya hanze ubusa ugize gutyo ukantera inda urabona nabigenza gute waba wangije ubuzima bwanjye n'ubw'abana kuba rya ari uko nahagurutse urabona uzaza kubatunga bigakunda bakenga urugi ndasakuza mpamagara umumama twari duturanye yanga kunyita baranyihorera mbonye nta muntu ndi gutakira ndatuza aba ntinda yuriya mwana ariko ngira umubabaro mwinshi cyane buriya kuba uri umuntu usengera abandi abantu baza bakugana buzuye mu rugo abantu badashaka kuhava ukagira ingorane nk'izo umeze nk'umuntu uguye mu mwobo itorero rimenya rirampagarika ndabyakira mbwira imana ni ibi bintu ntabwo nigeze mu mubiri wanjye wumva ubishaka sinigeze mbyifuza ngo ubimbaze ko nabyifuje gusa byabaye byarangiye ariko sinshaka kuzongera guhura nawe ngo mubwire ngo hari ibyo mbura hari iki ndashaka ko umpereza imbabazi kandi imbabazi uri bumpe uzimpane n'ibyangombwa nzakenera niko byagenze umugabo yese akwanga se cyangwa mbo yahise nyine agenda arumva imisiyo ye yari irangiye ntekereza ko atari urukundo rwari ruhari nk'uko narutekerezaga ariko se ko wasengaga ko n'ubusenga ni iki cyatumye ibintu utabimenya ko atari urukundo yari agufitiye hari ukuntu buriya
iyo umuntu atigeze akundwa cyangwa ngakundi hari ibintu biza ntubishyireho umwete ngo uvuge ati ibintu bimeze bite ntago nigeze mbisengera hanyuma ku kintu kerekenye se no n'icyaha cy'ubusambanyi uko nzi neza yuko nta mukobwa wapfa gufatwa ku ngufu cyaguhemukirwa atabishatse kereka wenda wafashwe umuntu yagushyizeho imbunda cyangwa se ari ibintu runaka gutekesheje wowe yaje akubwira yuko yifuza ko muryamana birangira muryamanye aho ntihajemo intege nkeya zawe nawe kuba warumaze igihe wenda utabonana n'umugabo bo nta ntago navuga ngo hari iterabwoba yakizeho naba mubeshyeye ni bya bindi nyine byo kumva kukunza umuntu akavuga sinamuteza abantu ngo bamufunge yego ntabwo yigeze yashyira ngo umuteze ahubwo ngira ngo ubwo habayeho nyine ubushake bwa buri umwe bwa mwese muraryamana ahubwo ikindi kibazo nese nibaza yose umuntu wari umaze igihe ari umukozi w'Imana ari umuvugabutumwa w'umuhanuzi ni gute watinyutse gukora icyaha kimeze gutyo noneho byongeye yuko ufite n'abana bakuru ese kuki utatekereje uti abana banjye ibintu ndimo ndakora mu maso yabo ari bakuru bazi ubwenge miki ndimo ndabibira hehe ibyo bintu waba warabitekereje kugira ngo ufite umuntu narabitekereje kuko nakubwiye ko natandukanyije amasimukadi ni nacyo kintu natinyaga cyane avuga sinshaka kuza ubwo natangiye kumukunda bizarangira mbusi cyerekezo simukadirika nyihindura zamburi icyo nari nabikoreye icyo nabikoreye nyuma birangira rero bikoze nyuma y'igihe nyine biza kurangira bo bibaye ariko ntago ariko nabitekerezaga nta nubwo ari ibintu nagambiriye ngo numva ari ibintu kize imbere ivuga butumwa ryawe ku munyamasengesha se buhanuzi Imana yashishaga muri wowe ntago byarabaye inkomyi cyangwa se byaragize ingaruka ku muhamagaro wawe ingaruka za mbere nagize nuko abantu benshi byarababaje bakajya bahamagara sha Imana yari gutuyemo yari banye nawe wagiye dusengera kenshi bigashoboka ariko sha ntabwo twari tuzi ko Satani yagushobora ikindi mw'icyo gihe nasigaye ngenyine n'Imana kuko ntawe ndi muntu nari mfite uribuze kumfasha yinda abantu bamwe barahamagaye barambwiye ati bibaho intege nke zibaho cyangwa se n'igitero kibaho kuko ntago turagera aho Satani atabasha kurasinyirana ibyo bintu niba byabaye turagusaba gusubira inyuma mu mutima urusheho kwegera imbere kuko nurushaho gusubira inyuma no gupfurapfa cyane rwose hari abantu rero bagiye bampamagara barambwiye ati garuka imbere wisubira inyuma bo bagenda bankomeza ariko bikimbaho numvaga nta byiringiro mfite byo kuzongera kuvuga Imana muri icyo gihe bamaze kugutera inda baragutenze cyangwa se bagushyize inyuma y'itorero muri ADPR uyu munsi none uracyari inyuma y'itorero cyangwa baje gukoresha baranyakiriye kuko nagiye gusaba imbabazi barazima uravuze uti nta hantu turagera Satani atabasha gutera imyambi metanekeza ni se n'ubundi kutaragira umugabo aho ejo cyangwa ejo n'ubundi ntihaza n'ubundi akongera guterera ubu n'isi ibintu byinshi uyu mwana nabyaye yatumye niga ibintu byinshi cyane nasobanukiwe ko umuntu wese witwa umugabo nta mbabazi afitiye umugore koko se niko kuri ya wenda babafite babafitiye imbabazi ariko kuri nje mba mbona nta mugabo mfitiye imbabazi zo kumbwira ngo arantunze buriya se koko abagabo bose ntabwo ashobora kuza kugufasha uyu mugabo wese afite iyo ntego mana njye abonabonye nabonye ariko bameze rero byatumye ntawe ngirira icyizere ubu ngubu umuntu dushobora kuvugana n'umugabo ubu twahuriye mu masengesho ubu umumagaye kuri telefone ati nsengera umbwiye ngo urashaka ko umusengera ukaza wenyine uwo mwahuriye mu masengesho wese ubwo yaba atandukaniye na wa mupasiteri wagufasheho uwo twahuriye mu masengesho bita birangira aho ngaho nta yindi communication mbafite nyine mwahuriye mu masengesho se ubwo akagufatira ngoye byakunda gutize njye nkurikije ukuntu watuganirije numva ushobora kuba ufite intege nkeya
kubyerekeranye ni naho hantu oya nabwo ari integenye kuko si ibintu ngambirira urumva ntabwo wabigambiriye ni nayo mpamvu byisangamo ukisanga icyo kintu cyakubayeho kuko wena ubutabigize mu ruhare noneho bu rero ingamba mfite ubu nta muntu ushobora kuzi wanjye uko yiboneye ariko ashobora guhamagara ngo umusengere mpita nkubwira nti uri kumwe nandi iyo umbwiye kuri wenyine mpita nkubwira ko bidashoboka none se ubu ntabwo ushobora kujya gusura umuntu mu mbaraga Imana yaguhaye akaba yakwifuza ko muryamana kane ntubyemere n'ibikunda yes bibaho uretse ko nagiye nsaba Imana ko ibyo ntizashaka ukundi kuntu bigenze ikintu kimwe wenda barakora benshi tudakunda kwemera njyewe nkanjye ngenzi intege nk'izanjye hari ahantu nzi Satani ashobora gukora nkahita ngwa mu cyaha aho hantu niho ngerageza kumuhisha cyangwa ahunga abenshi mu barokore dukunda ibyo bintu kutabyitaho nyamara buri muntu agira hari intege nkeya ese aho hantu kuyo ngingo ntabwo waba ufite intege nkeya ku buryo ushobora gukenera inkunga y'abanyamasengesho cyangwa undi muntu wari wese ushobora kugufasha kugira ngo aho hantu tongera kwaga kuko byanze bikunze abantu barenga 8-9 mwamwe aryamye utabishaka utanabigambire atari n'umwuga wabyo byiruba ngo urishyuzwa barakwishyura ukisanga icyo kintu kiguyemo ntekeza ko haba hari intege nkeya ku byo ukeneye inkunga y'amasengesho kugira ngo aho hantu ubashe kubanesha njya nkunda kubwira abantu ngo numenye ahantu ko hagutsinze uzagerageze kuhahunga rero kuhahunga nta kindi ubundi haruguru umuntu aguhamagara ugahita wumva ibimurimo rero nkimara kumva ibikurimo hita nkwambura umwanya ubu kumpamagara umbwira gushaka kumusengera ni ibintu byumvikana niba ari ukugusengera ndagusengera gahunda zisenga nirangira nta kindi kintu turimo tuvugana yego hanyuma niba ari gahunda yo kumbwira ngo dufite amasengesho uzi kubana natwe nkwa ngo njyewe ndaza mfite tike yanjye nta muntu ndi bugore ngo nta tike mfite yo gutaha ngo bize gutuma ntindana n'abantu oya ndaza mfite tike yanjye nindangiza umurimo wanzanye bansezerere mpagarare ku muhanda ntege imodoka ubwo narimo nkubuze icyo kibazo no kutabashije kukinsubiza neza ntabwo waba ubona ko wenda mu ntege nkeya Satani ashaka kugufatira ari aho ngaho ubundi kuko wenda ari bwo buzima naba narakuriyemo Satani niwo murongo ubundi akeneye kunyuramo kugira ngo nzimye sinzongere kuba yenda nasenga cyangwa se nakumva Imana bivuze ngo niwo hantu horoshye Satani ashobora kugufatira nshaka kwita nkubaza ikibazo urihangana uce mu ijambo mu mikurire yawe ukurikije ahantu waturutse mu rugo iwanyu kavukire ubona uwo umwuka umeze gutyo waba uri mu muryango cyangwa kuko nabyo bigiye baho rimwe na rimwe umuntu akaba atamenya intege nkeya ze hano ziva ariko bifite ahantu bikomoka yego ubundi hari ibintu biza ari Satani wabiremye iyo bikakurikirana ariko hari ibindi bintu biza bivuye nko mu miryango nge ntekereza ko niko mitekereza ntabwo ari ibyo yenda ntekereje nonaha buriya umwana iyo wamubyaye ntumurere mu myaka mitoya ngo umwigishe ikibi agukurire mu biganza ibintu byose bibi uba wamushyize mu biganza byabyo rero njyewe ibyo bintu bijya kumfata cyangwa se kugira ngo mbe mu buzima bumeze gutyo buriya iyo nza gukurira ku babyeyi banjye ntabwo babyarambayeho kuko aba bavukanye banjye tuvukana nta wundi muntu byabayeho rero ntekereza ko cyane iyo ndi kubitekereza cyangwa se nicaye ndigenyine ndi kumwe ntekereza ubuzima nagiye mbamo ababyeyi banjye barampemukiye
baramwemukiye ariko nawe ntabwo wabashije kumenya uko ukwiriye gusanga Kristo ngo akuruhure umutwaro. Ijambo ry'Imana rivuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze mutange ndabaruhura. Utamenye ko uremerewe ntabwo wabasha gushyira Kristo umutwaro. Mu gihe wabimenye rero uwo mutwaro Kristo awukuruhura. Reka dusoreze aha ngaha dushimira abantu badukurikiye ariko tutarasoza, nagira ngo utubwire ahantu twagusanze, ni ahantu bigaragara ko ari mu ishuri. Wahageze gute, ubayeho mu buzima bumeze bute, hanyuma kugira ngo tumenye n'ibyifuzo dukwiriye guhereza abadukurikiye cyangwa se abakunzi bazabonye. Hano mu ishuri nahaje ntafite ahantu ho kuba. Nakubwiye uburyo nabyaye uriya mwana. Papa w'abana yaje kundega mu rukiko akashaka kurera abana be kandi adashaka kubarera wenyine. Kubera uburyo natandukanye nawe hari harimo ibintu byo kwica, nambwira ko azanyica ariko ngize amahirwe yijyanye, numva ni ibintu bimfashije. Hanyuma ubuyobozi bubugiyemo rero ngo badusubiranye, babwira imbogamizi zose mfite zo gusubirana nawe. Icya mbere narabasabye ndababwira nti ntajya amenya gukodesha inzu tubamo, ntamenya guhahira abana, ntamenya ko abana bari bujye ku ishuri. Ikindi ntabwo naryamana n'umugabo mu nzu y'icyumba na saro, ntabwo ibyo bintu nabyemera. Abana dufite ni bakuru, ntabwo rwose byavamo. Ikindi anuka ibitutsi by'inyandagazi ahora abwira akazanyica. Iyi munsi nibwo abiretse. Hanyuma aravuga ati ibyo bintu byose nta na kimwe nzongera gukora. Ariko Imana yari imaze iminsi bimbwira. Byaje kurangira gute nyuma y'uko byaje kurangira badusubiranije, ariko ibintu byose yemeye biramunanira. Bimunaniye ikintu cya mbere kujya kwa muganga kwipimisha, ibyo bintu bya mbere yanze kwanga, arabyanga. Maze kubyanga nimbwira ari ntabwo naryamana nawe, udashaka kujya kwa muganga ndeka nanjye nkureke. Hanyuma nsenga Imana ndabibwira nti Imana wamfasha, hakabaho impamvu ituma ubuyobozi bugaruka. Ubuyobozi bwarongeye bugaruka mu kibazo, ndongera ntandukana nawe atari njye biturutseho ariwe biturutseho. Hanyuma mbambuza ahantu ho kuba gutyo. Naciye hano ndimo ngenda mbona nimero za telefone hariya bigisha amategeko y'umuhanda ndazihamagara. Ndavuga nti mwamfashije mukamaho kuba ko mbonye mufite imiryango myinshi y'amashuri kandi mutayakoreramo, mwacumbikiye. Hanyuma uwo muntu nahamagaye ntabwo ari nyiraho, ahita mpuza none na nyiraho. Nyiraho ndamuvugisha, sindamwibwira bihagije. Arambwira ati nacyo ejo uzazuhure n'umuzamu aguha urufunguzo. Baza mu rufunguzo nta kintu na kimwe gifatika nari mfite. Urufunguzo ndaza ndakoropa ninjira mu nzu nsasa uburiri. Igihe twaryamaga ku bikarito, ryamaga ku bikarito, ndambura ibikarito nshyiraho agakeka nari mfite n'utumatera dushaje. Hanyuma nyine tujya mu nzu gutyo. Umaze mu gihe kingana gute? Hano mamaze amezi umunani. Amezi umunani nibwo bahabahaye. Yego. Bivuga ngo rino shuri rifitemo ibyumba se? Yego. Bingahe? Bivuga ngo hari harimo icyumba, n'aharimo icyumba hano ni muri salo. Ni muri salo. Yego. Niyo mpamvu ngira ngo ni pipitire igaragara n'uyu mukeka. Hanyuma kuri umunyamasengesho umuhanuzikazi usengera abantu he? Bo. Nsengera muri ADPR. Nimuravuga ngo usengera abantu hehe? Ni hehe usengerera abantu wenda baba barwaye ibyifuzo? Bampaye ibyifuzo. Hari igihe umuntu amuhamagara nko kuri telefone, tugafata umwanya wo gusenga, umwanya wo gusenga ugasoza, kikazagera igihe kikazagera akambwira ati bya bintu wasengeye byarakunze. Imana ishimwe cyane. Hanyuma abana bari kwiga bose? Ubu babiri nibo batarajya ku ishuri kuko ntabwo mfite uburyo mbajyana. Primeri bashyizeho amafaranga ibihumbi 15,400 buri mwana agomba kwishyura. Ubwo bivuze ngo babiri batoya sindabona uko mbatwara. Abandi basigaye? N'abandi bari kwiga. Imana ishimwe cyane. Reka dusoreze aha ngaha, hari ubutumwa bwawe nari nakuzaniye
ndaza kuguhereza hanyuma Imana y'amahoro ikugire neza kandi kwambika imbaraga. Yego, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Bakunzi bazaburi nshya, ngira ngo iyo turimo dutanga ubuhamya bumeze gutya, buri wese akuramo isomo kandi ukabyishyiraho, ukamenya niba aho intege nkeya z'umutumirwa wacu zaba ziri cyangwa zaba zarabaye atariho nawe zaba ziri, hanyuma ukamenya uko ubasha kuva aho hantu Satani yagushyize. Ntekereza neza yuko ubuhamya nk'ubu ukwiriye guhisomo zo kumenya ukuntu ukwiriye kwitwara, ukuntu ukwiriye gutwara abana bawe, ukuntu ukwiriye gutwara inshuti zawe. Ngira ngo umwumvishije ko ahantu byapfiriye ari ababyeyi be bamuhe mu kiye bakamujyana ahantu mu gihe kidakwiriye, akarererwa ahantu atagombye kurererwa. Uyu munsi wa none akaba arahuye n'ingaruka z'ubuzima bwaho ababyeyi be bamushyize. Iri ni isomo rikomeye cyane. Hanyuma kandi ngira ngo mwumvishije urugendo rw'ubuzima bwe bwose, ibyifuzo afite mwese mwabyumvishije, buri muntu nayo kugira ngo amushyigikire mu buryo atekereza, haba uburyo bw'isengesho, haba kumugira inama, kumuha bugufi, haba kumuha inama n'ibitekerezo, buri wese uko Imana izamushoboza azabikore. Wifuza nimero ze uzanyandikira cyangwa se umpamagare umbwire, hanyuma nguhuze n'uyu mubyeyi. Yesu aba umugisha. Reka dusoze dushima, dusenga Imana, hanyuma Imana y'amahoro ikomeze kubagirira neza. Ariko kandi nkurikije ubuzima uyu mubyeyi yabayemo, nkurikije ahantu twamusanze, ngira ngo abyusha ko ari ishuri, umuntu arimo aravuga mushobora kumvamo na nyiramubande, na hantu ngira ngo ni hanini ishuri abana bigiragamo, bamutije uko byagenda kose akeneye ngewe nawe kugira ngo ubuzima abana be barimo Imana izabukwibukire. Kandi nakwivuze yuko ubuzima yanyuzemo abana be batazabunyuramo, bitewe n'ubuzima bubi yanyuzemo, hari igihe umwana ashobora guhura n'ubuzima bubi bigatuma hari ikindi kerekezo cy'ubuzima anyuramo kitari cyiza. Ariko ugize urare kujya mu mwana w'umuntu utazi, ubonye kuri Zaburi nshya gusa agira ubuzima bwiza, ndabizi neza ko Imana itazabibyibagirwa, yabizirikana rwose. Yesu aba umugisha. Mana Data, twese uri mu ijuru, turagushimiye cyane. Ntabwo tuzi gusenga, niyo mpamvu waduhaye Umwuka Wera kugira ngo aturirimbire imini kwihe, niwe dusengera isengesho rizima, kuko amenya ibyo Imana ishaka. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Dusengeye uyu mubyeyi mu magambo makeya cyane rwose ngo urusheho kumwishurira. Yego, yego, reka imbuto z'Umwuka Wera zongerwe muri we. Pawulo yavuze ngo cyakora si Imana gusa nshaka, ahubwo ndifuza yuko imbuto zongerwa muri mwe. Reka umwe kugwishurirwa, umwishurire Kristo, kandi muhe kuba umukristo wera imbuto zikwiriye abihani. Impano ni nziza, ariko Satani ntabwo arwanya impano, ahubwo arwanya imbuto z'Umwuka Wera. Umuntu ashobora kubwiriza, ashobora guhanura, ashobora gukoresha impano z'Umwuka Wera nyinshi zitandukanye, ariko ntabwo ari cyo ngicyo tuzamenyeraho abantu b'Imana. Ubwo ijambo ryarambwiye ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo, nicyo musabe imbere ya byose. Kandi reka imitwaro imuremereye mu buryo bw'umwuka uyimuture, ko Yesu Kristo nicyo cyakuzanye. Reka imitwaro yo mu buryo bw'umubiri imuremereye nayo uyimuture, kuko nabyo urabikora. Yesu Kristo wigeze uvuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, ngo yantumye gutangariza abantu umwaka w'imbabazi. Ushimwe Yesu gukora icyo cyakuzanye, bikorera uyu mubyeyi, kandi ni ukuri muremere andi mashimwe mashya mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yesu aho umugisha.